Ndabasuje kandi nongeye kubifuriza kugubwa neza, nizera ko muri amahoro mu bice bitandukanye hirya no hino aho muherereye. Muguwe neza, niba bitameze neza ariko biba bimeze nabi uyu munsi, ejo bikamera neza, kandi nibyo tukwifuriza. Reka twebwe rero tuze n'ubundi tukugezaho amakuru ari kuvugwa muri aya masaha. Birumvikana ko ni ka kazi kacu kandi tugomba gukora kugira ngo nawe ibyo ubudukitegerejeho ubibone. Ni amakuru agezweho muri aya masaha. Ni byinshi birimo kuvugwa, ni byinshi birimo kugarukwaho by'umwihariko muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho tugiye kugenda tuhagaruka tureba n'iki kigezweho, hanyuma natwe tukabikuvira imuzingo. Birumvikana rero ko tuza kureba ibijyanye n'urugamba uko byifashe, ariko kandi tugenda tunareba n'ibyakomeje kuvugwa, twayigeze no kubagezaho, cyane cyane ibivugwa ku rupfu rw'uyu musirikare wa MONUSCO. Turaza kureba aho bigeze n'iki noneho amakuru ari kuvuga muri aya masaha, cyane ko uko amasaha agenda ashira nyine ariko hagenda hamenyekana byinshi ku bijyanye n'urupfu rw'uyu musirikare wa MONUSCO. Hanyuma rero ni byinshi tugenda tukubwira, tukakubwira ko za ntwaro zigezweho zigenda zigurwa hirya no hino, cyane cyane zigurwa n'ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, zirimo zigenda zisunika rwose kwa kwiyungukanye, ngo biragenda bigenda bagenda basatira M23. Ubu rero bimwe mu birindiro bisanzwe bizwimo M23 bikaba bivugwa yuko rwose byagiye byatakwa, ndetse hakubakwa ibirindiro bikomeye birimo kugenda bishyirwamo n'izi ntwaro. Aha turaje tukubwire ibice bitandukanye bimwe byagiye byigarurirwa n'abazarendo, hanyuma bigahita byubakwa ku buryo bukomeye cyane, hagashyirwa ingabo zidasanzwe, hakazanwa ingabo z'abasirikare ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndetse n'ibikoresho bitandukanye bigezweho bikesitarwa ku misozi itandukanye. Ibi byose nibyo tugiye kugenda tugarukaho, hanyuma tunakubwira nuko nyine indwano zagiye ziba hirya no hino mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, yaba Kirumba yaba Masisi, akaba ariho kenshi byagiye bigaragara. Ibi byose nibyo tukubwira. Hanyuma rero no gukora ka kazi gasanzwe dukora subscribe, hanyuma niba uri mushyashya kuri iyi video, ariko kandi niba dusanzwe tubanuka wari utarakora subscribe, ukora subscribe tujye tubana igihe icyo aricyo cyose, kandi igihe dusohoye ibiganiro ndetse n'amakuru uhita ubona notification, hanyuma birusheho kukugendekera neza. Nawe mu usanzwe n'umunywanyi wacu dusanzwe tubana kuri uyu murongo, wakora like araba umusanzu ukomeye cyane kugira ngo akazi gakomeze kugenda neza. Hanyuma rero ntabwo turi butinde kuko mfite update nshaka kugezaho muri aya masaha, mfite update zikomeye cyane ngiye kukugezaho. Reka nkubwire ko inkuru iremereye cyane ari iy'ibitwaro karundura birimo kugenda bibyegerezwa cyangwa se bigezwa mu hafi y'ibirindiro bya M23, aho muri rusange barimo kubyiga babyiga, hanyuma bigasaba ko babanza kurwana na M23 kugira ngo babanze bayigizeho, cyane cyane ive mu bice bashaka kwesitaramo izi ntwaro zishobora kuzakura isaha n'isaha igihe aka gahenge kaba karangiye. Aha turahagarutse mu kanya gusa nkubwira ko iyo nkuru ariyo tuza kugenda twiba ndaho cyane cyane, ikaba ari inkuru iremereye cyane muri aya makuru tugufitiye. Reka tubanze rero tugere igoma dukomeze ku nkuru twakubwiyeho y'uyu musirikare wa MONUSCO, akaba abarizwa aturuka mu gihugu cya muri South Africa. Uyu rero bikavugwa ko yaguye igoma nyine akaba yapfuye yishwe. Ibi rero abari amagambo yakomeje kugenda avugwa, bivugwa yuko yaba yishwe n'abanzi b'igihugu ndetse n'abanzi b'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, akaba yishwe bahanganye n'igisirikare cya FARDC, akaba yishwe na bamwe mu bashobora gukekwa kushaka kwitambika izi ngabo za MONUSCO, nazo zakomeje kugaragaza ko zishyigikiye uruhande rwa FARDC. Ikiri kuvugwa rero muri aya masaha nuko n'ubundi bikiri muri uwo mujyo ho kuvuga ko abarimo gukora ubu bwicanyi baba ari abarwanya ubutegetsi, ndetse n'abitwa ko bateje ibibazo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyangwa se bayigabyeho intambara, bayishojeho intambara. Urupfu rwe ariko ikindi kimaze kumenyekana ni uko yaguye igoma, akaba yarasiwe muri bare hariya Goma, hanyuma agira gutya rero agabwaho igitero araraswa, ariko akaba ari muri bar resto, hanyuma rero ubwo kugeza ubu ngubu bakaba bagishakishwa abari inyuma y'ubu bwicanyi, kuko abamurashe kugeza ubu ngubu batari bamenyekana. Hanyuma rero akaba yarashwe ndetse ahita yitaba Imana, ubu kugeza ubu ngubu akaba akurikiyeho gahunda yo kuba ashobora gucyurwa mu gihugu cy'iwabo muri Afurika y'Epfo.
tubibutse ko ari umusirikare wa Afrika y'Epfo ariko kandi akaba yari mu butumwa bwa Aroni muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri bwa butumwa bwitwa MONUSCO akaba arimo yakoreraga muri rusange gitegejwe rero akaba ari uko abantu bateze amaso no gukomeza gukurikirana ngo arebwe niba hari icyo enquête zirimo zirigaragaze neza neza bavuga bati bidasubirwaho turabona ari ba runaka abishe uyu musirikare wa MONUSCO kugeza ubu rero yaba Bintu Keita Kinshasa ubu twinjiraga muri studio akaba ntacyo yari yatangaza kubijyanye n'urupfu gusa amakuru akaba yatangajwe inzego zitandukanye hano Igoma ariko ku rwego rwa Roni bakaba ntacyo baratangaza bishoboka ko gitegerejwe nyine ibijyanye na enquête zidasubirwaho na izishora guhabwa Roni hanyuma bagatanga uburenganzira bwo gutangaza urupfu rw'uyu musirikare. Ibi rero muje mu gihe nyine uyu MONUSCO ikomeje kujya igaragaza guhangana bikomeye cyane n'umutwe wa M23 ndetse by'umwihariko ikaba yaritambitse inabamenyesha ko mu bantu batekereza gufata bagomba gukuramo goma barabwira bati mu bintu mugomba gutekereza ntabwo goma irimo muzarwanira handi ariko ikijyanye na goma muyibagirwe tuzayitsimbararaho mpaka ntabwo iyi goma iri mu mishinga yanyu nta nubwo iri mu murage w'ibyo mugomba gutekereza. Ibyo rero bikaba byaragiye bigaragara cyane mu ntambara zageze uza umutwe wa M23 n'igisagara cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu bice bya Sake hanyuma rero anga has MONUSCO nayo ikaba yaragiye ibamba rwose kibamba ikazamuka igatangirira Sake ifatanije na Sadeke n'igisagara cya FARDC n'abandi bafatanye bikorwa hanyuma bakarwana ku buryo bukomeye cyane mu rwego rwo gukumira ko M23 yaniga umujyi wa Goma cyane cyane iwunigiye muri Sake kubera ko Sake ariho hari umuhanda umwe rukumbi wonyine usigaye twavuga ko ushobora gusohora abantu muri Goma cyane cyane ko indi mihanda ica mu yerekeza mabura mu burengerazuba mu burengerazuba bw'umujyi wa Goma indi mihanda yose ica mu bice M23 ikontrola yaba ikomeza muri Rucuru ndetse na ikomeza ku ruhande rugana muri bya bice bya Uganda. Iyi mihanda yose rero nikomeza Ruberuci yepfo yose ikabifunze ahubwo umuhanda wonyine usigaye kuri Goma utunze Goma kare uwo muhanda uzamuka Sake ukaba wahita ukata ukaza muri Kivu y'Amajyepfo cyangwa ugakomeza mu bice bya Masisi. Ngibyo rero muri rusange ibikomeje kugenda bivugwa muri Repubulika Demokarasi ya Kongo. Ibi rero abantu bakabihuza bakavuga bati birashoboka ko izi mpfu zishobora kuba zagira aho zihuriye rira nizi ntambara ziri muri ibi bice hanyuma igitegejwe nyina ka ruko tuza kumenya neza neza ninde uri inyuma y'ubu bwicanyi bw'uyu musirikare wa MONUSCO. Hanyuma reka twisubiriye ku rugamba rero twigire nko twatumaze kubikubwira gatumaze kukubwira ko ibitwaro biremereye cyane bikomeje kugenda birundanywa byegerezwa kuri front line cyangwa se aho umutwe wa M23 ubuhanganiye n'igisikaye cya FARDC. Nyuma yuko twakubwiye ko hari intwaro shyashya zagiye ziza nyuma zikagenda zisaranganywa bamwe mu barwanyi bategerejweho igisubizo kuri iyi ntambara ko twavuga nk'abarwanyi b'abarundi ubu haravugwa rero ibindi biburende n'ibitwaro biremereye cyane byazanywe hanyuma bihabwa igisiga cy'abazarendo by'umwihariko ndetse n'igisiga cya FARDC bafatanije. Ibi rero bikaba bivugwa yuko byabanje gutuma habaho urugamba rukomeye cyane mu bice bya bisanzwe bizuho ko byaheruka kurwanirwamo iminsi yatambutse turavuga nka Kabase aha rero hitwa Kabase bakaba gutya bakaza barita kuma bikoza mu ryagaca hanyuma barasa ku mutwe wa M23 barawujagaraza ku buryo bukomeye cyane bakavuga ko habaye intambara iremereye cyane hanyuma wazarendo rero ndetse n'igisika cya FARDC bakaba barashye mu birindiro bya M23 ndetse babasha kwigarurira bimwe mu bice bizengurutse Kabase rero bikaba byatumye ngo hahita hashingwa indiro bikomeye cyane ndetse ngo gabo zitigeze zirwana ariko zari zituramye zitegereje kureba igikorwa izi ngabo rero za n'abazarendo bikaba bivugwa ko zahise zibaduka nyuma zose zitora imirongo zijya kwesitara no kubaka amahema muri ibi bice byarwaniwemo byari bimaze kwigarurirwa ngo niko rero uko kugenda biyesitara ngaha kwajyanaga no kugenda bazana ibikoresho biremereye n'ibitwaro bya rutura bari bamaze iminsi bakusanyiriza mu bice bya Kivu y'Amajyepfo hanyuma byo bikaba byegerejwe muri ibi bice bisanzwe birwanirwamo aho bari bamaze kwirukana uyu mutwe wa M23 hanyuma bakaba bahise bashinga ibirindiro biremereye cyane ibirindiro bikomeye. Ibi rero bikaba birimo bigenda bitanga isiri yuko uko byagenda kose harimo kwitegurwa urugamba ruremereye harimo kwitegurwa intambara ziremereye aho mu birindiro bitandukanye ari kugenda hashyirwa rwose ibikoresho bishoboka byose ibikoresho byaga imbunda noya niziremereye ndetse zikagenda zisaranganywa mu barwanyi batandukanye nk'uko nakomeje kubivuga. Ubushize rero izi ntwaro zikaba byari byavuzwe ko zahawe igisika cya FARDC ndetse n'abarundi bakongererwa ibikoresho
bakongererwa ibikoresho bigezweho. Hanyuma rero ubu ikiri kuvugwa akaba ari uko muri rusange noneho n'abazarendo nabo bahawe ibi bitwaro, gisigaye akaba ari ukumenya niba abazarendo nabo bashoboye kubirwanisha, cyane ko harimo imbunda ziremereye zirimo n'amashah n'ibindi. Ariko bikavugwa ko mu myitozo yagiye ikorwa hirya no hino rero hagiye hatozwa abasirikare mu ngeri zitandukanye, ariko abandi bakanavuga yuko igisirikare cya FARDC kitajya kiva kure y'umutwe w'abazarendo, aho babaha bamwe mu barwanyi cyangwa se abasirikare basanzwe mu gisirikare cya Repubulika ya Demokarasiya ya Kongo, bakaba bari kumwe bya hafi na hafi n'igisirikare cya movement cya wazarendo, ku buryo isaha n'isaha uburyo baba bari kukubaka ndetse bujyanye n'ibikoresho bashobora kuba nyine bahita babaha n'abashobora kubirwanisha n'abashobora kubikoresha. Ngibyo rero ibiri kugenda bigarukaho cyane cyane kuri uru rugamba. Uru rugamba rucuze inkumbi by'umwihariko kuri aya masaha, kuri aya manywa, bigavuga ko rwose rubaye rubi cyane aho wazarendo nabo ngo bahaguye, ariko muri rusange bagakomeza kwitanga mu buryo bukomeye cyane. Byagaragara ko hari intego nyamukuru ishobora kuba iri bukurikire uru rugamba, ngo ni urugamba rwishowemo n'abazarendo, bararaswa n'umutwe wa M23 barahagwa ku bwinshi, ariko kandi ngo nabo bakaba bagize icyo bita kurasa M23 nabo bakaba bahaguye ku bwinshi, ariko kandi urwo rugamba rukaba rurangiye nyine igice cy'abazarendo kirukanye M23 muri ibi bice bya Kabase, hanyuma bituma bahita bashinga ibi bitwaro, bahita bakaba ibi bice, hanyuma ikiriho kugeza ubu ngubu bakaru kugenda banyanyagiza izi ntwaro ku misozi izengurutse Kabase, ndetse bagenda bahashinga n'amashitingi. Bigaragara ko hari kubakwa ibirindiro bikomeye cyane byo bishobora kwitegwaho kuzaba baze zikomeye zo guhangana n'umutwe wa M23. Ubwo tubivuga cyane cyane mu gihe aka gahenge kaba karangiye, cyane ko nubwo bari kurwana ubu ngubu ariko bivugwa yuko bari kurwana barenze ku mabwiriza ubundi yasabwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yarifuje yuko hakongerwa agahenge hanyuma kakagera ku minsi kakiyongeraho iminsi 15. Ni iminsi rero iri kugenda icibwamo cyane na wazarendo, ndetse na M23 nayo igenda bakoroshanyaho cyangwa bagenda bakubanaho, bagenda barwana mu duce dutandukanye. Ni byinshi rero birimo bigarukaho, ariko kandi muri rusange nk'uko mubizi ko tuba tugenda tugera mu nguni zitandukanye, tugakora hirya tugakora hino kugira ngo hose tukwa updating. Reka kuri aya manywa tugende turebe muri rusange kugira ngo byose umenye, ugireho amakuru, ugire information zihagije ku biri kugenda bibera hirya no hino cyane cyane muri Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Reka tubigenze gutya, reka dushyireho n'iyi nkuru, hanyuma iyi ngiyi ugende wumva byinshi utari wumvishe muri iyi. Nizera ko zisoza zose umenye byinshi mu biri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko muri teritwari ya Rucuru, Nyiragongo, Masisi, ndetse n'igice cya Rubero. Reka dukomeze n'iyi nkuru. Ndabasuje kandi nongeye kubaha mwiriwe, reka nize ko muguwe neza hirya no hino aho muherereye, ariko kandi ushobora kuba mwe mufite mu gitondo, ubwo twavuga mwaramutse. Abafite umugoroba namwe ni kubifuriza, ariko indamutso nziza no kubabwira ngo amahoro kuri mwese, shalom. Reka mbabwire rero ko tubifuriza kugira ibihe byiza mwifuza. Ni umwanya mwiza rero tuje kugira ngo tubagezeho amakuru, tubabwire ibiri kuvugwa muri aya masaha, cyane cyane ko hari byinshi babimo kuvugwa. Iyo hashize amasaha abiri murabizi ko duhita tubazanira yandi makuru. Aho rero mu masaha abiri hari byinshi biba bivuzwa, hari byinshi biba bibaye mu isogonda kuri isogonda, umunota ku munota. Murabizi ko uko akarere k'ibiyaga bigari kangana ubwako hashobora kuba havutse inkuru nyinshi, niyo mpamvu rero natwe tubikurikiranira hafi, hanyuma tukaza kugira ngo tukubwire byinshi mu biri kugenda bigarukwaho. Birumvikana rero ko tugiye kureba muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, akenshi tukaba tuba tuhanze ijisho, cyane cyane ko mubizi ko hari ikibazo gikomeye cyane cy'intambara cy'urugamba ruhari rumaze imyaka 4 ruhanganishije umutwe wa M23 ndetse n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, iki cyitwa FARDC gifatanije n'abafatanyabikorwa bacyo. Ni byinshi rero birimo kuvugwa, ni nabyo tugiye kugarukaho cyane cyane ibijyanye no kuba hari icyuka cy'uko intambara ishobora gukomeza kuzamura uburemere, uretse M23 na hagati ya M23 na FARDC, nabwo ubu kuzamuka ko kwitekereza ku bijyanye n'intambara nabwo kurimo kwiyongera, impungenge z'intambara ziri kugenda ziyongera. Ni mu gihe hari kuvuga rero izindi mbaraga zishobora kwifatanya na M23, ibi nabyo bikaba bigenda bishyira intambara ku rundi rwego, kandi ni nako twagiye tugaruka ku bijyanye n'imyiteguro ikomeje kugenda igaragara muri Repubulika Iharanira ya Kongo, cyane cyane muri Kivu y'Amajyaruguru, igaragaza cyangwa se yerekana ifite ibimenyetso by'uko intambara ishobora kuva ku rwego rumwe ikajya ku rundi, ndavuga mu kuzamuka cyangwa kuzamura uburemere kuba mbi kurushaho.
nibyo tujye kugenda tugarukaho rero byinshi twagukusanirije hanyuma reka mbanze nkwibutse yuko ari byiza gukora subscribe niba utarayikora ariko kandi niba usanzwe warakoze subscribe turabigushimira reka tunakubwire ko ari iby'agaciro gukora like kugira ngo dukomeze kubana mu biganiro byiza ndetse n'amakuru tugutegurira hanyuma rero katwanzike n'aya makuru tukubwire ko muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nta kindi gikomeje kugarukwaho ni intambara ishyamiranije umutwe wa M23 ndetse n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uyu munsi rero cyangwa muri aya masaha kiri kuvugwa ni uyu mutwe wo muri muri za Rubero ni muri Chopo ariko ni hafi ya Rubero nyine iyi ntara ya Chopo ubundi isanzwe iba ihana imbibi na Rubero hanyuma rero ku uyu mutwe ukaba wavuzweho kuba watangaje kujya gutangiza intambara kandi ukaba ugiye gufatanya n'umutwe wa M23 turaje tubigaruke ariko reka tubanze turebe ibisanzwe urugamba rusanzwe rwo rukaba rukomeje kumera nabi ndetse bakomeje guhangana cyane bikajyana no kongera imbaraga no kuremereza ibirindiro mu birindiro bya FRDC na Repubulika na bafatanya ibikorwa ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hagiye hagaragara ibimodoka kaburahariwe imodoka zigezweho noneho nshyashya twavugaga zaguzwe muri Turikiya ndetse na n'izaguzwe muri Bulgaria ubu noneho biragaragara ko hari izindi modoka nziza cyane bivuga ko zimenyerewe ibi cyane cyane uyu mugabane wa Afurika izi rero zikaba ari zagiye zituruka mu bice nka bya Saheli cyane cyane zagiye zituruka muri hejuru muri Misiri ndetse bivugwa ko no muri Chad ngo hari ubufasha bwaba bwatangiye kugera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni intwaro rero zigezweho ni intwaro zigezweho nakubwira ko intwaro zo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo imaze kuzikwizaho imaze kuzigira ku buryo buhagije ni ibitwaro rero byasesekaye hariya muri Kivu y'Amajyaruguru hanyuma abantu bifata ku munwa bati aho bukera karabaye ibi rero bikaba byaje binakurikira ibyo twabwiye mu makuru yacu aheruka yuko igisirikare cy'u Burundi kugeza ubu kirimo kongera imibare y'abarwanyi ndetse banabagahabwa ibikoresho kugira ngo bakomeze kwitegura kuzahangana n'umutwe wa M23 izi ntwaro rero izi ntwaro zagaragaye muri ibi bice bya Kivu y'Amajyaruguru izi ntwaro nshyashya bivugwa ko zazanywe ziri kumwe n'abarwanyi bazo cyangwa n'abazikoresha ngo bamaze iminsi bakotorezwa mu bihugu bitandukanye cyane cyane muri Repubulika ya Kongo bakaba baratorejwe ahitwa Kisangani ariko ngo kandi hakaba hari abazikurikirana by'umwihariko nk'abenjeniyeri cyangwa se abazikoresha n'abazikorera amantretien aba batorejwe mu bihugu nka Israheli n'ahandi ibi rero bikavuga ko muri rusange ngo ari intyoza ku rugamba zamanutse zikaba zije kuhangana n'umutwe wa M23 ndetse no gukora icyo bita combined wall hanyuma bakarwana ku buryo bukomeye bakoresha ibishoboka byose habe imbunda ntoya habe imbunda z'umusaga izindi ni ndetse n'indege ibi rero bikaba urugamba ngo bagomba gukora ku buryo bashoboye bwose ku buryo umutwe wa M23 bagomba kuhashya rero bakaba navuga ko rwose muri Kivu mu kiyaga cya Kivu naho tayari ngo harimo amato agezweho ya gisirikare ashobora kuzifashishwa mu gutera amabomba aremereye cyane mu bice bya za Rucuro n'ahandi haherereye umutwe wa M23 ibi byose rero bikaba bikomeje gutera impungenge ndetse bikaba bikomeje guhangayikisha by'umwihariko yaba akarere muri rusange ariko bya cyane cyane abaturage ariko ngo n'isi rero ikaba itangaza ko ngo yabihangayikiye nubwo nta wamenya koko niba ari byo ubwo iyo tuvuze isi rero tuvuga ba bantu b'abanyabubasha aho bavuga bati nyamuneka hadakoze igize igikorwa tufite impungenge ndetse twifashe donke twabuze uko tugira turakeka ko byanga bino guhinambira ishobora kuba mbi ikaba ndende ikamara igihe ibi byose rero bakavuga ko rwose ngo ari ubwoba n'impungenge baba bafite nyamara ni mu gihe abavuga ibyo ngibyo baba babivugira mu cyumba bagera muri salo bakaba aribo barimo kohereza izindi ntwaro ndetse bari kudiringa amasoko aremereye cyane y'intwaro zigomba kuza gukora ako kazi ngibyo rero igihe rero Afurika itiririye cyangwa bene intambara na bene ibibazo ntibatiririye akenshi biragaragara ko ibyo bivuga ngo ari imiryango mpuzamahanga cyangwa se abanyabubasha bakuririye ibyo biragoye hanyuma rero reka tugende twikomereza n'uru rugamba rubera mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo biravugwa ko mu masaha atambutse umutwe wa M23
ndetse n'abazarendo bakozanijeho cyane cyane mu bice bya Kirusha. Rero bikavuga ko rwose barwanye bakarwana ku buryo bukomeye cyane, hatangiye hakoreshwa imbunda ntoya, imbunda ntoya zoroheje. Abavuga ko umutwe wa M23 washakaga kwigizayo wazarendo cyangwa se kuvana base cyangwa se detachi ya wazarendo iherereye muri biriya bice bya Kirusha. Hanyuma rero wazarendo ngo irababyimbana cyane, iravuga uti baravuga bati n'undi munsi. Hanyuma rero sukurasana bavayo, hanyuma wazarendo rero ihita ituma kuri bagenzi babo by'umwihariko cyane cyane igisigaye kiri muri biriya bice ngo FARDC ndetse n'igisigaye cy'u Burundi. Hanyuma nabo baravuga bati ubwo akazi karabonetse, bamanuka inkungu baravuga bati n'ubundi ubwo agahenge k'uyu munsi muri ibi bice ko reka tube tugaciyemo. Hanyuma rero ngo si ugupfukama, bakubita barasa amasasu menshi cyane, bashyira amavi hasi ubundi barasa amasasu menshi cyane mu birindiro bya M23, ndetse bikavugwa ko rwose bimwe mu birindiro bya M23 biri muri Kirusha imisozi yagurumanye, imisozi yagurumanye cyane cyane ko ahangaha hasanzwe noneho ubu ngubu hari uruzuba rukomeye cyane, uruzuba rukomeye cyane. Ibi rero ngo kwatura amabombe ya hato na hato, ibi ngo ni ugukongeza imisozi ihita igurumana. Ngibyo rero birimo kuvugwa hano muri bice bya Kirusha. Birumvikana ko abaturage bo tayari barangije guhungaho, bivuga yuko barimo kwerekeza mu bice bya Karehe ndetse banakomeza muri Minova n'ahandi. Twibutse ko n'iyi Minova ariko imaze iminsi iraswaho, bivuze ko rero n'abahahungira nabo byaba ari uguhungira ubwayi mu Kigunda. Hanyuma rero ko tubabwiye ko tugaruka ku bijyanye no kugenda urugamba ruremera ndetse rugenda rufata indi ntera, ko tubabwiye ko ku ruhande rwa M23 rero narwo ngo rwaba rwabonye umufatanyabikorwa. Umufatanyabikorwa rero uyu mujenerali wihaye jenerali muri Kongo rero, muri Kongo rwose, muri Kongo udapfuye arakira. Umuntu aravyuka rwose akavuga ati ngiye nshinze umutwe kandi mise niyita jenerali. Umugabo rero wiyise jenerali akaba abarizwa muri Chopo, akaba ari intara rero ihana imbibi na Kivu y'Amajyaruguru, by'umwihari kuvuye muri Rubero ukaba byakorohera guhita usimbukirayo. Ibi rero bikavuga ko aba batangaje bandikira umuyobozi w'intara ya Chopo, baramubwira bati rero ibyo ukora byose turagira ngo tukumenyeshe ko turambiwe ubutegetsi bwa Félix Tshisekedi, ndetse kuba dushyizeho umutwe witwaye gisirikare kandi uyu mutwe ukaba ushyigikiye M23, ndetse ngo bahise banamenyesha M23 ko bakwiye kuwumva ndetse bakemera gukorana nawo bya hafi rwose. Ngibyo rero biri kuvugwa hariya muri Repubulika Demokarasiya ya Kongo. Ibi rero nibyo twagiye tugarukaho muri rusange, igihe uyu mutwe waba ugaragaje ko waba ushyigikiye M23 byaba ari uguferinga gukomeye cyane ku butegetsi bwa Repubulika Demokarasiya ya Kongo, cyane cyane ko ariko ubundi iki gihugu akenshi iyo kijemo ibibazo nka biriya urugamba rutangirira mu gice kimwe ariko bikazasoza ibindi bice byose bigiye bifatwa n'intambara. Ibyo biravugwa mu gihe muzi ko no muri mu bindi bice nka za Katanga naho hari ibibazo bijya gusa n'ibi ngibi by'imyigaragambyo bamagana Félix Tshisekedi. Ibi rero biba byatangiye byako bitangiye kugenda bifata uburemere. Hanyuma rero ibi nabyo bikaba ari bimwe mu bishobora kuremereza uru rugamba, cyane cyane ko ubwo rwa rugiye kurwanirwa mu bice bitandukanye. Aba barwanyi rero bo muri Chopo bakaba batangaje ko igisigaye cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bamenyeshe guverineri yuko amenyesha igisigaye cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yuko kidahirahira ngo kigere muri aka gace kabo, kubera ko tayari barangije kudekarara yuko aribo bari kwihayobora. Bavuga bati ntibigere bahagera kubera ko twabipfa rwose twabipfa. Ariko kandi no mu ngingo batanze nawe ukaba wabagarukira, aho bavuze bati nyakubahwa guverineri, igitumye dufata uyu mwanzuro ni uko igisigaye cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kidashoboye kurindira umutekano abaturage, bityo rero tubona tugomba kujya kugira ngo tubone uko twirinda. Ati kubati kugeza ubu ngubu ntabwo tujya tubona aba basirikare ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ntibajya bagera inaha, icyakora bashobora kuhagera ko havutse ikibazo runaka, ariko muri rusange aka gace karatereranwe ku buryo tutajya tubona umusirikare wa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Iki rero cyaba ari ikibazo gikomeye cyane mu gihe igihugu kizwiho kugira abasirikare benshi, cyaba ari ikibazo kuba nk'ahantu muri teritwari abaturage bagiye aho bakagira nubwo bashinga umutwe nabyo ushobora kubyibaza, cyane cyane ko ari ubwo bivuze ko ari ingaruka zigenda zigaruka kuri ku butegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kugera ubwo bashinga umutwe bivugwa ngo nta musirikare n'umwe wa leta ugaragara muri ako gace. Ibyo rero bigenda bigaragaza ko muri rusange bigenda bikomeza guteza ibibazo igihugu cya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Hanyuma icyitezwe rero ni ukureba ese M23 iraza kwa kwakisebuta cyangwa se kwemera ubwo butumire, iraza kwemera gufatanya n'uwo mutwe. Ariko ntekereza ko uwo mutwe uko waba intege nkeya waba ufite zose, ntekereza ko zaba ari inyongera ku mutwe wa M23. Ibi rero bikaba bitegerejwe ko uko byagenda kose M23 ishobora gusubiza ibabwira iti nibyo rwose, kandi niba muduhaye karibu turaje
turaje turi mu nzira turaje turazagera aho ngaho hanyuma dushyikirane dukomezanye urugamba nibyo rero birimo kugenda bivugwa hanyuma rero ibibazo byose biri kugenda bivugwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo tugenda tukugana ku musozo ukibaza niba bidashobora kuzateza ibibazo cyane cyane bibiteza agati y'abarwanyi baje gushyigikira ubutegetsi ndetse n'ubutegetsi bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo cyane cyane ko niba bene igihugu none n'abarwanirirwaga batangiye kugenda basubiranamo ndetse bagashinga imitwe ya hato na hato ubwo igitegejwe no kureba izi ngabo zose zagiye ziva mu mahanga zije gufasha ubutegetsi niba zishobora kuzaresista no ku baturage basanzwe aho ngaho nabo barimo kugenda bashinga imitwe yitwaye gisirikare hanyuma rero birumvikana ni byinshi birimo kugenda bivugwa ni byinshi biri kugenda bivugwa by'umwihariko kuri uru rugamba rubera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyane cyane aho bigenda bigaruka kuri ubu bukana no kuzamuka kw'icyuka cy'intambara muri ibi bice by'uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira ya Kongo ariko abasesenguzi banavuga ko igiye iyi ntambara yaba igiye ku rundi rwego cyangwa uko irushaho kugenda izamuka ishobora guteza ibibazo kuba yaba intambara y'akarere hanyuma rero tugenda tugana ku musozo nakubwira ko tugiye kugenda dukubitira noneho mu bice bitandukanye by'umwihariko muri max atandukanye yaba Kirumba ndetse na za Masisi ahose tukaba tugiye kubanza tukagenda tuhanyarukira tureba uko byagiye bigenda uko mu bice bitandukanye bashobora kuba bagiye barwanaho hanyuma nabyo tukagenda tubikubwira ndetse n'ibindi bijyanye n'izi ngabo z'Abarundi bivugwa ko rwose zirimo kugenda zisesekara ku bwinshi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hanyuma ibi byose nabyo tukagenda tubikugezaho muri iyi nkuru ikurikira areka mbasuze kandi mbifurize gukomeza kugubwa neza mwe mwese muri mu bice bitandukanye kuri uyu mubumbe w'isi muri rusange rero natwe tukaba tuje kugira ngo tubagezeho amakuru murabizi ko ari bisanzwe tubagezeho amakuru igihe cy'amasaha atari menshi tukaza tukavuga tuti ngibi ibirimo kuvugwa tukugezaho rero bigezweho muri ayo masaha niyo mpamvu rero tuje kugira ngo tukugezeho ibirimo kugenda bizenguruka hirya no hino yaba mu karere k'ibiyaga bigari ariko no hanze yako hose tukagenda tureba muri rusange ibiri kuhavugwa icyakora reka munyemerere tubanze turebe uko byifashe cyane cyane muri aka karere aho tuza kwerekeza muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo tukaza kwibanda cyane cyane ku nkuru ifitanye isano na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ariko n'u Burundi iyo tubivuze gutya rero birumvikana ko bishobora kuba biri direct muri ya mikoranire y'ibihugu byombi ariko kandi uko tugenda tubyinjiramo uraza kumva ko akenshi ibi bitagenda byonyine usanga n'uwundi bigenda bikururukana bikagenda bikura bigana biganisha kuba byagirana isano n'ibindi bihugu bifitanye bihana imbibi n'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyane cyane ariko bikaza n'ubundi biza bigenda bifatira ku rugamba rubera muri uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo urugamba rw'umutwe wa M23 ruhanganishamo n'igisirikare cya FARDC nibiro tujye kugenda tugarukaho turebe ibirimo kuvugwa n'iki kigezweho murabizi ko hatangajwe akandi gahenge ka kabiri nyamara ngo twakomeje kugenda tubivuga impande zombi zikaba zikomeje kugenda zicakirana ndetse zikarwana rimwe na rimwe ariko kandi ni nako imyiteguro karundura ikomeza kugenda ikazwa niko ikintu kijyanye n'imyiteguro ku mpande zombi kigenda cyongerwa hanyuma rero aka gahenge kigaragara akaba ari kuguha izi mpande zombi kwitegura ahubwo zikazerekana umukino ukomeye cyane zikazerekana urugamba nyuma yuko aka gahenge kazaba karangiye cyangwa se bavuze bati ntabwo tugikeneye gukomeza kubwirwa ngo agahenge ibi rero turaza kubigenda tubyinjiramo turebe impande zombi twagiye tubabwira uruhande rwa M23 ibyo rwagiye rugaragaza cyane cyane gukomeza bimwe mu birindiro biri strategique cyane cyane biri hafi y'umujyi wa Goma twavuga nka Kibumba kuhongera ibikoresho ndetse no kongera umubare w'ingabo n'ibindi ariko kandi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hari byinshi twagiye tugarukaho cyane cyane bijyanye no kugura intwaro kabuhariwe intwaro zigezweho zigenda ziyongera ku bundi bushobozi bari basanzwe bafite hakiyongeraho kandi disikuru z'abayobozi batandukanye bagenda bagaragaza ko igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kirimo gukorerwa byose bishoboka kugira ngo kibashe kuzahangana n'uyu mutwe wa M23 uyu munsi rero noneho cyangwa se aya masaha
Reka tuze tugaruka noneho kubijyanye tukivuga kuri iyo myiteguro ishobora kuba iri kugenda iba ishobora kuzakurikirwa n'ikintu gikomeye cyane cyane kijyanye n'urugamba rukaze rushobora kuremera cyane. Reka tukubwire ko igihugu cy'u Burundi iki gihugu akaba ari Somambike w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, rero bikaba bivugwa ko rwose cyagize gutya, hanyuma nacyo muri ya myiteguro kikaba kirimo kongera abasirikare, ibikoresho ndetse n'ibindi byose bishoboka mu rwego rwo gukomeza ibirindiro byabo baherereyemo, gukomeza ibirindiro ku buryo M23 idapfa kubazeyuka cyangwa se gupfa kubinjirira. Ni ibintu rero bivugwa yuko byagiye byishimirwa n'abaturage cyane cyane nyuma yo kubona rwose ibimodoka byinshi by'intambara ndetse n'abasirikare benshi b'u Burundi bongeye gusesekara mu nkengero za Kivu y'Amajyepfo, zinjira muri Kivu y'Amajyaruguru zigenda ziyoboka mu birindiro bimwe bitandukanye. Ibyo byose rero akaba byo tugiye kugarukaho hanyuma tukaza kukubwira ndetse no hirya no hino uko byagiye byitwara, uko byifashe ku rugamba aho bagiye bakozanyaho mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Gusa tukaza gutinda kuri iki gisirikare cy'u Burundi rwose gikomeje gukaza imbaraga ndetse no kugaragaza yuko kiri determine ndetse kiteguye kuhangana n'umutwe wa M23 ndetse no kuwujwigiriza kugeza igihe uyu mutwe unaniriwe. Ariko kandi birumvikana iki gisirikare kikaba gifatanya n'igisirikare cya FARDC cyangwa se igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Turaje tubive imuzi n'imuzini. Mbere yuko twanzikana aya makuru rero, reka mwibutse ko ari byiza gukora subscribe, ni byaciro gakomeye cyane niba tubana kuri uyu murongo ukaba utari wakora subscribe. Kora subscribe n'ubundi tujye tubana igihe ibyo byose dusohoye ibiganiro ndetse n'amakuru tukugezaho. Ni byiza kandi niba warakoze subscribe nawe ukora like, araba ari umusanzu ukomeye cyane uraba uduhaye. Hanyuma nge ntabwo ndi butinde kubera ko amakuru ni menshi, kandi ni byiza yuko uyabwirwa ukamenya uko byifashe. Meme tunahere kuri bijyanye n'ikisigari cy'u Burundi, igisigari cy'u Burundi cyangwa se intwaza ngabo z'u Burundi, bivugwa ko zongewe ku bwinshi, ziri kongerwa ku bwinshi ndetse zikaba zigiye kongerwa kugera ku bihumbi icumi byose, hanyuma bikaba bigiye kongerwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, hanyuma aho zibigiye gufasha iki gihugu muri bwa bufasha n'ubundi mu masezerano bagiranye hari mu kwezi kwa munani, bwo Perezida w'u Burundi yasinyanaga amasezerano na Perezida Félix Tshisekedi iyo gutabarana. Ibi rero bikaba buri mu rwego rwo kuvuga ngo ubwo twiyemeje rero tukaba twaremeje kwinjira mu rugamba, ntabwo dushobora kugamburuzwa n'uko hari ibice byafashwe, twumve ko urugamba rwavuye ibice bya za Kinigi rwavuye ibice bya za Miriki rugafata Kanyabayonga bikakomeza Kayina ndetse na Kirumba, bati ibi ntabwo bishobora kudutera ubwoba ndetse nta nubwo dushobora kubabayika, ahubwo turazakomeza turwane mu buryo bwose bushoboka. Ngibyo rero ibirimo kugenda bikorwa. Hanyuma rero muri iyi myiteguro igenda iri gukorwa muri ibi bihe hagiye hatangazwa agahenge n'ubwo katubahirizwa bakomeza kurwana nk'uko tuza kubigarukaho. Reka tukubwire ko ikirimo cyashituye abantu ndetse abantu bavuze bati ibintu bishobora kuba bikomeye cyane ni imyiteguro y'impande zombi, nk'uko twabivuze mu ncamake. M23 ikaba hari ibyo iri gukora, FARDC hari ibyo iri gukora, hanyuma iki gisirikare cy'u Burundi rero iki gisirikare rwose kiyemeje kugwa inyuma y'igisirikare cya FARDC. Ndetse Perezida Evariste Ndayishimiye akavuga ati umuntu w'umugabo uri hakurya ya Tanganyika rwose ntabwo ushobora kuzamurenza ingohe, ntibishoboka, ahubwo komeza mufate mu nkokora kandi dukomeze turwane mu buryo bwose bushoboka. Abageze gutya rero avuga ati abasirikare ndabafite, kandi ikindi ubu bamaze kumenyera, bamaze no kubyumva neza yuko bagomba kurwana muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nk'uko baba barwanira igihugu cy'u Burundi. Ubutumwa murimo mubukore kandi mubukore neza. Ibi bikaba byaranagaragaye mu minsi yashize ku munsi wo kwizihiza ubwigenge, ngira ngo mwarabibonye ubwo Perezida Evariste Ndayishimiye yagiraga gutya agahemba agaha cyo bita agahimbaza musiki abasirikare bitwaye neza kuri uru rugamba rwo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abashije guhagarara imbere ya M23, ababashije kuyihangara ntibayihunge, ababashije kurwana nayo bagakubitira mu ivi, ndetse bikandikwa bikavugwa yuko abo basirikare z'intwaza ngabo z'u Burundi zazengereje umutwe wa M23 mu bice bitandukanye. Ababashije gufata bamwe mu barwanyi ba M23, ababashije kwica bamwe mu barwanyi ba M23, ababigizemo uruhare bakavuga ngo turi igisirikare, turi intwaza ngabo z'u Burundi zikaze, turazengereza uyu mutwe wa M23, kandi bakagaragaza ubwitange badatinye uru rugamba cyangwa ngo bavuge bati uru rugamba turiho si urw'iwacu, turarushywa n'iki. Aba rero bakaba bagize gutya baherezwa envelope, hanyuma
bababwira bati muri abantu b'abagabo cyane, muri abantu b'abagabo kandi ubutumwa twaboherejemo mushobora kuba mwubwumva nk'uko tubwumva. Hanyuma bagera gutya babahereza envelope baravuga bati turabashimiye. Ibi rero bikaba ari buri wa mujyo gutera akanyabugabo no kugaragaza no kongera kugaruka ku gaciro gakomeye cyane baha urugamba rwo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu byibuke yuko iki gihe aribwo Evariston Ndayishimiye nabwo yongeye kwibutsa akavuga ati icyatujyanye hariya n'ubu turacyagikomeje kandi ntiduteze kuzatezuka, nta nubwo duteze, nta n'uzadutera ubwoba cyangwa se ngo adutunge urutoki avuge ngo Burundi ati turiyo noneho ubu ngubu kandi tuzarwana. Ndetse ati tubona bamwe umwanzi wa Repubulika Demokarasi ya Kongo, aho ngaho akaba yarakomeje kuri iryo ati umwanzi wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kandi ari nawe turwana nawe ari nawe dutimbura, ati uwo nguwo akomeza kuduhekenyera amenyo akomeza kutureba ikijisho, ati ariko ibyo ntibizatuma tudakomeza ngo tumukubitire muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iri rero akaba ari ijambo yagarutseho ku munsi w'ubwigenge bwo kwikukira kw'igihugu cy'u Burundi. Ni ijambo rihatse byinshi kandi rihishe byinshi ubundi ugiye mu busesenguzi, ndetse ntekeza ko n'umuntu wese ukuze cyangwa se ufite icyazi ku bijyanye n'aya makimbirane yavugwa hagati muri aka karere k'ibiyaga bigari yumvishemo byinshi kandi ibyavuzwe nubwo yakoze mu buryo bwa expression cyangwa nahita agenda direct ngavuga ati mvuze iki ariko ibyo byose abo yabwiraga ntekeza ko nawe yashakaga ko bumva kandi atiri wavunika ngira ngo banabyumvishe. Nguko rero cyane cyane ko tunahuje ururimi muri aka karere abantu bumva ikirundi bumva ikinyarwanda ni benshi cyane, ubwo ntekeza ko rero byinshi Evariston Ndayishimiye yagarutseho n'ubundi byari bijyanye no gushyigikiriza ingabo z'u Burundi no kuziha akanyabugabo no kuzumvisha yuko icyabahagurukije ari urugamba kandi bagomba kururwana bakarurwana nk'urwabo, ndetse bagafasha Repubulika Iharanira Kongo guhagarara imbere y'uwo bita umwanzi ndetse bakamurwanya bakamutsinda burundu. Ngibi rero byagiye bigarukaho na Perezida Evariston Ndayishimiye. Hanyuma rero ubu hakaba harimo kuvugwa ko rwose muri ubwo bushake bwinshi ubu noneho ingabo rwose kabuhariwe ingabo zigezweho ngo zimaze iminsi zitozwa zahawe imyitozo kabuhariwe, izi ngabo ngo z'abarashi bakomeye cyane, izi zikaba rero zisesekaye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho ngo zigiye noneho kwitegura, ntabwo havuzwe ko zigiye kwitegura ariko noneho wabihuza n'ibirimo gukorwa. Ibyo gihe tubona yuko koko ari ukwitegura ko hashobora kuzaba urugamba rukomeye cyane mu nyuma y'aka gahenge, ndetse aho impande zombi ziri guhiganwa no kuvuga ngo tuzagasohoka mu aka gahenge turwana mu buhe buryo, tuzasohoka muri aka gahenge turwana mu buhe buryo. Ngibi rero ibirimo kugenda bivugwa hano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Tukaba twagarukaga ku gisirikare cy'u Burundi rwose ndetse n'ubuyobozi bw'u Burundi komeje kongera imbaraga ndetse no guhatana no gushaka kugaragariza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yuko bayishyigikiye, kandi no gushaka kugaragariza umutwe wa M23 yuko bahagaze hariya kandi rwose yuko bazabitambika ndetse barega gatuza bakakamenagura. Ngibyo rero biri kugarukaho n'iki gisirikare cy'u Burundi, nibyo biri kugarukaho ku bijyanye n'iki gisirikare cy'u Burundi. Hanyuma rero ngo bikaba abarwanyi nk'uko tubihishyikirizwa n'amasoko yacu y'amakuru hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, izi ndwanyi z'intwazangabo z'abarundi zikaba nyuma yo gusesekara muri iriya bice rwose zishimiwe n'abaturage hariya, baravuga bati ni mwebwe twagiraga rwose nimuze karibu, hanyuma muze mudufashe kurwana, mudufashe guhagarara kuri teritwari zacu, mudufashe guhagarara ku butaka bwacu bwinjiriwe, ndetse abantu bakaba barimo kuduteza ibibazo. Ibi rero biragenda bivugwa mu gihe ndetse n'umutwe wa Red Tabara nawo ugenda uvugwa yuko ugenda uhindagura, cyane cyane ko muri ibi bice by'amajyepfo bivugwa ko urimo kugenda ushwana cyane cyane n'abari ababosi bawo cyane ngo abo bakoranaga bagenda, noneho bikavugwa ko abo amakuru yavugaga ko noneho uyu mutwe ngo waba urimo kugenda usa n'uwihuza twirwanda. Ibyo turaza kugenda tubigarukaho, ariko reka tugaruke ku bijyanye igisirikare cy'u Burundi cyo cyakomeje kiva mu majyepfo kijyanye akaba ari ukugenda kikajya mu ntambara zo muri Kivu y'Amajyaruguru kikajya guhangana n'uyu mutwe wa M23. Hanyuma kuziri ku rundi ruhande rero twakubwira ko FARDC nayo iri gukora ibishoboka byose mu kongera ibikoresho ndetse no kongera abarwanyi na strategies zose zishoboka kugira ngo uru rugamba barurwane kandi barebe yuko bazarwivana imbere, barebe yuko bazarutsinda. Ibi bikaba byarakozwe rero twagiye tubigarukaho, intwaro zigezweho, intwaro kabuhariwe zose zikaba zirimo kurundwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Havuzwe andi ma drone mashyashya agera mu 9 nayo ngo na 6 hari 9 yari yaguzwe
mu Bushinwa, atatu yari yaraje, hanyuma ngo atandatu nayo bakaba baramaze kuyashyikira, aho byitegurwa ko nyuma y'aka gahenge rwose ngo urugamba ruzaba injyana muntu ndetse buri shobozi rwose bugakoreshwa, rukaba urugamba ruri combined rukoresha intwaro zitandukanye, rugurwanwa mu buryo bwose butandukanye, hanyuma kugira ngo barebe ko basunika uyu mutwe wa M23 ndetse banawutsinde ku buryo bugaragara. Ni mu gihe rero ku ruhande rwa M23 naho birimo kugenda bivugwa ko uyu mutwe nawo ugenda wongera imbaraga ndetse ugenda ugerageza gukora ibishoboka byose kugira ngo isaha n'isaha uru rugamba izaruhagararemo neza, ndetse bakavuga yuko intego ari ugukomeza bakinjira no mu bindi bice bitandukanye badasanzwe barimo, bakagenda bagura bafata ibindi bice bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibi rero bikagenda bihuzwa no kuba hari n'indi mitwe iri mu bivugwa ko iri kugenda ivuka, ariko kandi iyi mitwe nayo bikavugwa ko yari iri kuvuka yishyigikiye M23 cyangwa ivuga iti muri abagabo muri abantu b'abagabo, hanyuma natwe turi tayari kuza gufatanya namwe guhangana n'ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni ubutegetsi bwabo nyine, hanyuma ariko bakavuga bati ubutegetsi bwacu tugomba kureba icyo tubukoraho, hanyuma nabwo ariko bwabo bufite ababushyigikiye, bufite ingabo, bufite ubushobozi bwose, bufite Sadeke, bufite iki gisigaye cy'Abarundi, aba bose bakaba bavuga bati tuzarwana mpaka kuwa nyuma, tuzarwana mpaka mwisho, ariko umutwe wa M23 ntabwo dushobora kuzatuma uhumeka, ntabwo bikunda, tuzakomeza tuwurwanye mpaka tuwutsinzuye kuri ubu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hanyuma rero ibi byose nibyo biri kugenda bivugwa, hanyuma ku bijyanye n'urugamba nabyo nabyo tugiye kugenda tubigarukaho mu kanya gatoya cyane, ariko tukubwire ko mu bice bya za Kirumba, mu bice bya za Kirumba na za Masisi ariho tugiye kugenda tugaruka twibanda cyane ku bijyanye n'urugamba no kureba ese n'ibiki birimo kuvugwaho, barimo kurwana mu buhe buryo, kandi urugamba rwakabaye rwahagaze kubera ko aka gahenge nyine kongera iminsi 15, ariko ibi ntibibabikozwa. Haravugwa rero impfu hirya no hino, haravugwa impfu muri Bweremana, rwose bombe yagize itya irimbura abantu, hanyuma bivugwa yuko ari M23 ya izi bombe iri kuziterayo. Ibyo byose rero bikaba ari bimwe mu birego bikomeye cyane birimo kugenda bizamurwa, ndetse bizamurwa bishyirwa mu muryango mpuzamahanga cyangwa se mu muryango wa Loni ndetse no mu zindi communauté internationale. Ibyo rero ibiri kugenda bivugwaho abaturage bo mu bice bitandukanye cyane cyane ahitwa mu nkengero za Mahoko n'ahitwa za Kahiro, hose rero abaturage n'ubundi bakaba bagikomeje guhunga kubera ibibazo by'intambara n'urugamba rutari gukura mu rugero, aho bakomeje kugenda barwana ndetse ubona yuko bashaka kongera ibitero ndetse bashaka gukomeza kwigira imbere. Ubwo turavuga yaba umutwe wa M23 ariko kandi n'abazalendo nabo bakaba bataboroheye, aho bivuga ko rwose barimo kugira gutya bakajya bicuma bakagenda bakinaga mu birindiro byabo, bakagenda bagafata rwose bagaba bati turabacakiye nuko nguko nguko. Nyuma yuko bari bavuze yuko hari drone ya M23 abazalendo berekanye bafashe, hanyuma bakavuga ko no ku munsi w'ejo rero byagiye bigaragaza ko ware bamwe mu barwanyi ba M23 iyi wazalendo yerekanye yagize gutya ikinjirana mu birindiro, hanyuma ikavuga iti nimuze, hanyuma ikabacakira. Nguko rero ibirimo kugenda bivugwa kuri uru rugamba, hanyuma rero ibijyanye neza neza n'ibice bagenda barwanirwamo n'ibindi bigenda bivugwa kuri iyi ntambara cyane cyane iby'abayobozi bari kugenda bagarukaho, ibi byose nabyo tukaba tugiye kugenda tubikurikira no muri iyi nkuru.